Ndi Papa Sava. Mubyeyi Ndimbati, Ndakumva, Papa uti Sava. Kuzinduka ni ukuzindukuruka, kandi yo si ibyo gusa. Hari irindi banga mfite inyuma aho ngaho ngo namwe muraza kudutumira. Ubu ko Ah, madudu ngo uyu mwaka uzajya uba mwe, ukurikiyeho ube twe. None Ibintu nyine uretse wagira ngo ikawa si ibitumbwe, ejo bundi si ku i season. Ni uko nyine. Yabinyiciye wisiri ati ku i season iza umbe hafi. Nawe yewe. Ariko ngo n'uwitwa Sasa nawe ngo ari mu maboko ataraye muri iyi minsi. Reka. Nabibwiwe na nyirasange wo nguwo ntuza Suzana, arambwira ati: "Mwa babyeyi mwe, nkunda kubona abantu benshi babitabaza, sinzababure, mbabwiye kare ngo 2025 da." Tuzaze. Nuko uko wari ubimbwiye rero, wa mugani nibyo, wanyeretse umuhungu wawe kandi namushimye. Buriya reka nkubwize ukuri, ni uko atari cyo wateruriyeho. Iyo ugiteruriraho ukambwira uti umuhungu wanjye ni wa muhungu w'ubwanwa bwa moustache, bw'inzobe, yanyweye amata meza, bw'igihagararo, bigaragara ko ari umusore ukora siporo, adafite bya rubagimpande. Umugeni mbona guhaye tugitangira rwose. Papa Sava. Oya, uribuza abantu nzira abasore b'abasinzi, uwo ni umwe. Uzi ko turi muri nywaresi se, tunywe resi. Tunywe. Nzira abasore b'abasinzi, Oya, nkazira abasore bababeshyi, abo ntibabiwacu. Nkazira abasore badakora siporo. Oya, abo Kuko ntibabiwacu. nta buramba bafite. Bamubonye ariko ko afite Igituza wampaye. La poitrine. La poitrine. La poitrine. Nuko nk'uko twabivugaga, ubu turangije urwacu nk'ibyaye muki. Bazane mbe musangiza aja. Ndabumva, mubyeyi. Bimeze bite mu gikari wa? Rwose mubyeyi, ni byiza nk'uko mwari mubitubwiye, mudutumye. Rwose bimeze neza. Mwari amata rwose amutemba amatama yombi. No, ingenge yasoje. Ingenge yashoje. Gucunda nuko. Gucunda nuko. Amata yabyaye amavuta. Rwose Uwo amata ni yabyaye umukobwa wanjye amavuta. Ndimba. Ubundi ntuze kurambirwa ngo arimo aratinda. Iwacu nta kwirukanka, ntagiye guhanuka kuri ariya Ni buke madarajya. buke baba batambuka. Kandi iyo wihuse urabimena. Oya, ngo niyihuse. Yabyaye ibyo wibivuga. Nibyo rero ngira ngo ibitabona neza, ibitabona. Ibitabona neza. Inkuru rwose y'ukuri itariho ivumbi ni uko nyirasenge nawe ari hafi kugira ngo batambuke, noneho baze Batugane. Rwose babagana, namwe mubaheshe umugisha maze mubashyikirize. Ni mama ya Mungu, si ibyo se? Ngira ngo rero ntabwo bitinda ibyacu, mwatambuka mu Buriya gihe. Papa Sava, buriya musangiza jambo iyo avuze ati amata yabyaye amavuta, ubundi Ni ukuvuga ngo diaspora na madederi. Amata yabyaye. Yego rwose, ngira ngo murababona bakabaye batambuka muri ya njyana Nuba nziza. Yamashyi mwakaze. Umva musangiza je. Ndabumva. Wivuga amacumu ngo uvugemo n'abapfuye ku rugamba cyangwa abirutse, abo batugenjereje nabi bihorera. Oya, rwose twabiteye mu bwoba. Uraho mukobwa wa, uraho madede, uraho ma, ariko nawe ndumva hari ikibura nimba uko nahogaye wa musore wawe, nkumva harimo icyena. N'iwanjye ni uko gacwa, ariko iwanjye ahubwo birarenga. Iwabo birarenga. Numvise birenga. Icyenda Ubwo rero kirasigama. Hariya hariya hari harabura. Icyenda. Hariya harabura aho bikarenga. Niko nyiragitare. Yego di. Reba ariko hariya. Ntabwo nkusa nyiragitare nka nyina wa Veve cyangwa Simoni mana umenyera ako kunywa sha, nicyo navugaga. Uyu rero bamwita Kiribazayire, ikibaruta ikibasumba, ni umwumba n'umwana wo mu rugo. Uyu mwana rero singiye kumuvugiraho menshi nk'umutongera, tumubahaye tumukunze. Ariko mwongere mumuhe amashyi. Hanyuma tumubaye tumukunze. Reba kebuka abantu bose wababonye n'abariya wababonye. Rero ese diaspora uramuzi? Uramukunda se? Cyane. Nimba tuwe ibyabazi nk'ibyacu kera baraguhekereka bakakuzanira, yaba afite umusayi utareshya n'undi ugatwara uko, kuko bakundaga umuryango. Aramukunda wa buretse nagira ngo ngushyikirize umubyeyi nagushyikirize umusore wageze. Ariko muri iryo jambo amashyi. Nimba ati rero n'uyu wansabye bene wanyu batagira ngo wenda ibinyobwa wazanye wabinywereye mu nzira. Genda uhobere rero n'uwo muryango turagutanze. Inka zirakagira Imana zitanga iki? Abageni. Aho neza. Kire wazayiri. Kire wazayiri. Kire wazayiri. Nyiragitariro. Mutemba shyushye. Mwizihiranyana. Cunda urebe. Nta kintu mwakora mwabana. Ni amashyi. Haguruka sha. Burya rero Papa Sava. Ibyanjye ubu nuko ahari wenya nankana udatinda nyamuneka. Imiti dore muhu dore rero imiryango yabihuje, umugeni baramutanze, ariko mwongere mubihe amashyiramunezero rwose, mwongere rwose. Ngira ngo rero mu kanya gato yasabe abari mu gikari baze batambuke none batwakirire abageni bacu. Ariko gato mwami ijambo gato MC. Oya. Nibyo navugaga nti bumaye ijambo gatoya. Hari icyo sheri wanjye. Uretse gato hari ikintu ushaka kubwira abantu bateraniye aha ngaha. Yego ntacyo uyu munsi ari uwacu. Gereka vuge. MC. Ibirori se ko ari ibyabo. Nawe bawicariye aha ngaha nta kibazo, ibyicaro byanjye nta kibazo. By'umugeni. Oya bawicaye nta kibazo. Ko ari wese uguhaye uburenganzira. Njye nguhaye uburenganzira. Ko ari we kiri nta kibazo. Babivuyemo se? Oya icara nta kibazo. Icara ba niko bakunda niko se wowe. Umwanya wanjye wongere wicare nagaruka. Sheri, unyihangane kuba mfashe uno mwanya, hari ikintu numva kindi ku mutima ngewe nshaka kuvuga. Umuryango mugari rero mwese ko muteraniye aha ngaha, mfashe uyu mwanya kugira ngo nanjye ngire icyo mvuga, kuko ubukwe n'ubwanjye ni umunsi wanjye, ndumva nyine nanjye ntahezwa ku ijambo. Ni umunsi wanjye. Hanyuma rero icyo nshaka kuvuga ni iki ngiki. Nkawe wowe SP. Ndakubaza wowe SP we wicaye aho ngaho, wowe wireba gutyo. Ndakubaza. Ntabwo ubukwe bwawe nitanze nkirya nkimara, nkakwambarira nkirukanka nkasiragira nkakora ibishoboka byose nkitanga. Nuko nakurushaga ubushobozi se? Nuko se nari mfite amafaranga menshi yo kujugunya? Nuko nari mfite umwanya? Ntabwo bagushyize muri mare. Ntizi iyo telefone hano. Hano hari groupe, hano hari groupe bashyizemo abantu bitanga mu wowe mare, wowe SP, wowe SP. Ntabwo ari umuntu wa mbere wakoze left. SP reka nkubaze. Ubukwe bwawe hari uko ntagize nkirya nkimara. Hari ikintu ntakoze, sinitanze nk'inshuti yawe, nk'umuntu w'inshuti yanjye. Tubanye. Ntabwo nitanze nka kuriyo bwabaga nkasiragira nkirirwa nkwirukanka inyuma ujya gushaka imyenda, nkwirukanka inyuma ujya gushaka ibirongoranwa, nkakwirukanka inyuma mu bintu byose. Papa Sava urambaza iki? Wambabari Papa Sava ndakubaha mbabarira. Uri umusaza mukuru, uyu mwanya n'uwanjye, ubukwe n'ubwanjye, mbabarira mvuga ikindi ku mutima pe. Wowe SP ni wowe ndiho ndakubaza. Umuntu w'inshuti yanjye abantu bose bazi kuri inshuti, imiryango irakuzi, famiye zanjye zirakuzi, umugabo wanjye arakuzi. Nta muntu utazi ko twabanye, nta muntu utakuze SP. Urangije hano nkore groupe, mushyiremo nurangiza aba ari we muntu wa mbere ukora left muri groupe. Umuntu wigira inshuti yanjye uzo ndyarya sherisha, noneho sijya uzarota wanyeretse ko ubukwe bwanjye mbese ubutegerezanyije amatsiko. Urangije nkushyize muri groupe la leftinga, ariko SP ubundi haguruka ubundi. Si wembaza. SP wigeze uvugisha papa wanjye? Si wembaze SP? Wigeze uvugisha mama wanjye? Wenda ngo umubwire ngo impamvu nkoze left ni iyi ngiyi, ikibazo ni iki ngiki. Kandi warebaga stati zanjye umunsi ku munsi ako nshyizeho kose warakarebaga. Wigeze uvugisha coordinateur? SP wigeze byibuza nanjye umpamagara cyangwa nkumvugisha umbwire ngo byibuze Madederi tuganire nk'inshuti yanjye, umpereze umwanya nk'umuntu ufite ubukwe witegura ubukwe nk'ukuntu nanjye nagushyashyaniye. Ariko abantu kujya mugira amashyari n'imitima mibi. None urajuje kwitereka aho ngaho imbere mu bandi ufashe umwanya wa mbere. Haka SP hari ikintu ntigeze nkora mu birori byawe koko? Hari umuntu umwe wigeze uganiriza ngo umubwire ngo gutya na gutya, none uje kwicara aho ngaho. Ale genda hari inyuma vuba vuba. Suza haguruka, genda wicare inyuma iyo ngiyo. Icara aho ngaho SP yari yicaye. Hanyuma we kashikashi waje aha ngaha nka maneko, waje gufata amajwi. Nyobeye ko uri umu ex wa sheri wa, nyobeye ko uri inshuti y'umu ex wa sheri wanjye, nyobeye ko uri inshuti yagutumye aha ngaha kuza kureba iri kubera aha ngaha, uje kuneka. Nyobeye ubugambo bwose mwavuganaga inyuma iyo ngiyo muri inbox zanyu. None uraje rero wicaye aho ngaho, uricaye kugira ngo urebe akantu kose yagutumye rero ngo uze kuneka. Ndabayobewe uwo ntazi se nzi nyina. Kashika haguruka ugende nkubone urenga igipangu, mvira mu bukwe none aha ngaha. Niba ari amakuru ushaka ntayibonye, haguruka ugende. Bro wigize maneka aha ngaha uje pasava ngenda reka undabuzwa n'iki kubasuhura. Umuntu araza aha ngaha azanywe n'amagambo nta yaje se kwicara aha ngaha fanta ari bunywa arayishyura. Aha ngaha se niho baza ere maremba barira mabarira umwanya ubukwe n'ubwanjye. Urukumva uyu ese ubundi wowe pare ako pare ariko cyokoze ubu none nawe wigize inshuti y'umuryango, reka sinakubwira wigize pare wa sheri wanjye. Iki uyu nguyu pare njyewe ibintu yakoze ndabiyobewe. Uyu nyobewe ko ari we wirirwaga yohereza sheri wanjye amwohereza ama message amubwira ngo uriya mukobwa uzamushobora, ngo uriya mukobwa ngo ni ayirirwa ansebya ku mugabo wanjye kugira ngo akunde dushwanishe ubukwe bupfe, none yagufasha kugira pare. Nakarenze umuntu. Hako sheri uyu nguyu ntabwo ari wa wundi wirirwaga ko akohereza ama message aduteranya agira ngo dutandukane, yirirwa kunsebyaho. Ngiye nta nzika ngira ku mutima, niba ikibazo gihari nta mpamvu yo kugira ngo umuntu aze kwiyererutswa aha ngaha baguhe ibyubahiro wowe udakwiriye. None se ubu wari kubivugira aha ngaha ni he? Ngiye Madederi sinjya sinteye gutyo, simvumbira nyiramivumbi kumuvumba konyo. Uri kumva para aha ngaha? Ariko umva mbabazi, ni ukubona umuntu ari muremure ari gasongo gusa mu mutima wuzuye ubugome gusa nta kindi kintu kibereyemo. Ubu nawe waje wigize inshuti y'umuryango, urangwa wateye agatebe wigize neza ngo nanjye nagaragiye umuhungu wanjye ngo uyu n'umuhungu wanjye uyu n'umukazana. Njye sindi umukazana wawe, haguruka nawe ugende. Ubukwe butarimo pare umugeni ararongorwa, nta kibuza ubukwe kuba. Nahaguruka agende umukenyero ubutware tuzawugura tuwishyure. Nta nkoni zamba ariko kukimuhishira ushishira umuroza akakumara ku rubyaro. Urumva umuntu yiriwe adute pare uyu nguyu mureba yirirwa nteranya n'umugabo wanjye amubwira uriya mukobwa ntabwo muzashobokana, uriya mukobwa ubu uramushaka icyo uri kumwiruka yirirwa avuga ubugambo amunteranya amagambo yose yamubwira nambeshyera. None niwe uje kumwicara iruhande nasohoka agende ubukwe bube mwese abonye mwese hano murasohoka. Yirirwa munsebyaho yarangiza ngo aje kuba pare. Namwe mumwubaye nk'umuntu muzi ngo ni umubyeyi wanjye, kugira ngo njye nkore ubukwe mbabaye ku mutima nicaye iruhande rw'umuntu nzi neza ko ari umwanzi wanjye n'umuryango wanjye, unyanga abayanga umugabo wanjye, unyanga abayanga umuryango wanjye, yirirwa nsebya ku mugabo wanjye. Nasohoke nta pare ubukwe buraba. Yego rwose. Wowe atanazi, wowe haguruka atanazi, haguruka vuba vuba. Abantu baricaye babuze aho bicara, abantu mudafite umumaro mu bukwe nimwe mwicaye abanzi banjye gusa. Wowe atanazi amafaranga baguhaye ngo untwerere ko bampaye screenshot, amafaranga baguhaye ari hehe? Amafaranga baguhaye ari hehe? Wowe ungana utyo umuntu atangira kuba igisambo ari umwana. Ejo bundi ntabwo uzarongora. None rega wambaye watebeje warimbye uje mu bukwe hejuru y'ubuhemu bwawe. Ntabwo waje unyaka invitation ngo hari abantu gushaka gushyira invitation, hari n'umutara gutwerereye. Ntabwo baguhaye ibihumbi bigera hafi muri 600. Abantu bo hanze bakohereje amafaranga ngo uyaduhere madederi, ibihumbi 600 byanjye wabishyize hehe? Nta n'igiceri cyatanu ugezamo. Ntabwo bampaye se screenshot. Ntabwo umuntu yanyandikiye kuri Instagram akamereza screenshot akambwira ngo 600 arabirya yanjye cyane. Ashaka amafaranga ararenga ntiyana urumva. Arangije araza ahubwo aje gufata intebe yicaye mu myanya hariya. Abantu bagize umumaro muri ubu bukwe babuze iyo bakwicara, nawe uri aho ngaho wicaye aho ngaho gusa warimbye watebeje waje gushungera. Nasohoka aradaraguma hano akora iki se? Hari ijambo hafite. Atana ayo mafaranga urayafite? Ngaho nikaza nayo njyewe banyoreje urafite. Ndavuga ko wategeye abantu bavuye mu ntara. Ukuntu byari byagenze nari nayafashe ndayiguriza. Ntimukajya muza gushungera ibiro by'abantu mutabyishimiye. Muza kwereka ko umuntu mwebwe mumwishimiye. Uyu muryango urishoboye ntabwo tuzaza kukwishyuza aho wigurije. Sohoka. Sohoka. Wowe dative. Dativa nyobewe yuko umuntu wankodesheje imyenda y'imikenyero wari wankaturiye. Wagiye ukamujya mu matwi ngo nampandishe ngo amafaranga mufite bene wacu bahanze ngo bazantwerera. Ngo dufite amafaranga menshi. Ibyo biramureba. Ku munota wa nyuma Papa Sava umuntu akambwira ngo imyenda nayo nafashe ngo yabonye undi muntu ngumuha amafaranga ngo menshi ngo nintongeraho ngo ntago bikunda ngo nafashe imyenda ihenze. Nambaye gutya se ari uko nsetse. Ndimba. Nambaye gutya nsetsera. Ntago wari unyiciye ubukwe ku munota wa nyuma. Bize kuba guterura. Dativa nawe mbone nimero y'inkweto urenga igipangu. Nibishaka bimere nko guterura. Wowe ujya kunyicira ubukwe nurangiza kunyereka ko ubundi se wantwerereye angahe? Wowe wigeze untwerera? Genda sohoka, genda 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 genda. Uyu munsi ubukwe bwanjye bwawe kwa bwapfu. Iyi myenda nambaye se ubundi ndishimye. Ubundi ndishimye ra. Urabona hari ururabo mfite. Hari decoration mubona. Si hejuru yari umugore aza kunyicira ubukwe. Nta soni. Christine we kidomange. Kidomange wowe ndakubaza. Wirirwa unteretera umugabo. Ndakubaza. Wirirwa unteretera umugabo urumva nkwibagiwe. Umwohereza utu message. Mbese ngo kari agakobwa ngo kangana kuriya ngo gapimira 25 ngo ubundi buriya ngo gakurikiyemo iki? Ngo uri umukobwa mwizerwa wifotora ikibuno umwoherereza. Ese bakubwiye ko abagabo bose bakunda ibibuno? Cyampaye inka. Yamwoherereje Marie. Kidoma. Ama screenshot voice note irwaga wifata wohereza umugabo wanjye. Kumva wohereza umugabo wanjye uri kunsebya wowe umbeshyera ngo witwaje ngo nuko turi inshuti. Wirirwa umbeshyera undi na ubu se yaza kuba atari umugabo nyamugabo ntabera kwizera akagira ngo ibyo uvuga ni ukuri. Nasohokanye n'izo nyasha. Wirirwa ukora screenshot umwohereza utuntu two hirya no hino. Christine nta kibuno cyawe cyaje kwinjiza muri ubu bukwe nicyo cyaje kumara. Niyo sura nta kintu yaje kumara ahangaha. Haguruka unsohokere mu bukwe ugende. Nzibana aho kugira ngo ngire inshuti imeze nkawe nabaho nta nshuti mfite. Sohoka ugende. Ureka musabire imbabazi. Umusabire izihe mbabazi Papa Sava? Nyine umva igitekerezo gitanga nyine. Reka harye hanywe adusigire biogas. Yumve ko Yesu agira neza. Oya nasohoke. Papa Sava nanso yaje gushungera. Biogas ntabwo habivuyemo ayintwerera. Nasohoke. None arangije Papa Sava nta hari n'igiceri cyatanu wabigeze umwerera. Ibirori byawe byose hari umunsi nagutwerera. Uri codinga ama voice note sinzi ifite zose ahangaha nzi kumvishe. Uri kunsebya ku mugabo wanjye wowe ngo urashaka kuntwarira umugabo ngo umutware. None uje ahangaha kwigira abantu bavuge ngo yanga inshuti ye yari yabutashye. Genda sohoka. Ubu bukwe nishaka mbukore nge n'umugabo wanjye n'ubundi nta igitebo cyayo. Nta soni. Umuntu arifata akaguteranya n'umugabo wawe. Ariko dufite inoza dufite amashanyarazi asanzwe. Hanyuma Veve. Kwiki? Ariko uza abantu bahangaho ukuntu ari abana babi. Koko twaje. Abantu baje muri ubu bukwe. Bari babira. Veve haguruka. Ugiye wiza kunyigiraho inshuti. Ibyo wavuze birahagije, genda genda unteranye n'umugabo wanjye. Aba bose umugabo wanjye baramushakaga Papa Sava. Wagira ngo bari bamurarikiye. We singiye kwirirwa nkuvugaho byinshi. Nawe urabizi Imana ikugenderera. Madudu ngwino wicare hano sha. Icara aha ngaha. Nsabimana. Sorte genda. Nsabimana haguruka. Haguruka Nsabimana haguruka. Ngiye nkubwira ngo uze kuvuga amazina y'inka yanjye. Uze kuvuga amazina y'inka uribuka amagambo wambwiye. Uribuka ko wanyemereye ku munota wanyu mukampakanira. Yari gutaha ubu ngubu niyo mpamvu natwe twari twamutumiye. Yari gutaha Nsabimana ngewe naramubwiye ngo mvugire amazina y'inka arabinyemerera ku munota wa nyuma. Uri kumva ku munota wa nyuma arankoshona aragenda ngo bamupatanye ngo bamwishyuye. Yari yambwiye ko azantwerera. Ariko yaje se yaje ku ruhande rwanjye. Ari kuri uriya murongo w'imbere. Yaje ku ruhande rwanjye se. Papa Sava akavuga ati wenda aho usabwa uzashyingirwa barantumiye. Ubwo yarabidwanze rero. We yankoshonye ku munota wa nyuma ubukwe yatashye nta nubwo azi n'uwariwe mwebwe. Yaje ari ku mafaranga bamutumiye ku mafaranga bamwishyuye. Kuko yumvisha amafaranga ngeze yari yambwiye ngo yantwerere. Imbere yari cyari inyangamugayo. Ndimba. Sabima. Yewe. Haguruka. Ibyo byo kuvuga amazina y'inka se Karama we ko uyu yari yaje ari nk'umu yabidwanze nyine. Haguruka Nsabimana we haguruka nyine none se nyiragitariro. Bamamagaye ari watwanze inka nyine haguruka. Nahaguruka. Erega ubu ntabwo bikiri dote n'ubukwe. Ndabona byabaye kwinenga nyine. Nyiragitariro wowe wanyiragitariro guseka abandi. Nta soni. Ngo bamuhamagaye ari babiri ngo yumva ko bose ari bamwe. Bamuhamagaye ku munsi umwe none se bose baguhamagariye isegonda imwe kandi avuga ko wamuhakana ejo ni nta soni. Abantu bashaka kwicura ubukwe barangiza bakaza kwicara mu myanya y'imbere batayikwiriye. Sasa vaye wicara aho ngaho imbere sha. We nyiragitariro hafi y'abasaza se niyicara abasaza yicare hari inyuma y'abasaza bagaragara. Ariko n'ubundi nyine byarangije gupfa yicara imbere ma. Icara imbere, igira imbere. None se wimbaho warajya. Waba ugiye gutaha babiri. Uramubuza kwicaraho mugenzi we. Nyiragitariro uri guseka iki? Cyangwa wibagiwe ko akarimi kawe nkibagiwe? Nyiragita amagambo yose wavuze uri kunsebya. Ngo nakoze ubukwe ngo nambaye iki? Ngo nambaye ibigunira ngo uzaba ureba ngo ibyo nzaba nambaye ngo murenge. Ngo nambaye ngo muri civile ngo naye nambaye ibigunira ngo azaba areba ngo ibyo nzaba nambaye mu bukwe ngo nzaba nambaye iki. Waravugaga warabivuze icara umva Nyiragitare nyitaba Nyiragitare nyubaha mu bukwe bwanjye nyubaha mu rugo rwanjye nyubaha ariko Nyiragitariro uvuga ngo nambaye imyenda y'ibigunira ngewe Papa Sava ngo muri civile ngo azaba areba ubukwe bwanjye ngo nibutaha ngo nyubaha Madede nyubaha Madede icara ubaha umusaza mukuru. Uyu ni umukecuru wenda yaranavuze ni kwa kundi umubyeyi acumura yicaye. Simoni nahaguruka yavuganaga na mushiki we na nyina we n'abagiye Simoni haguruka ibyo mwavuze we na mushiki wawe na mama wowe fofo we w'amabuno aha ngaha bakubwiye ko aha ngaha baje kumurika amabuno cyangwa isura. Ariko Papa uzi ko nibiba kwinenga Papa Sava ndanashima ariko niba ari ukugaya reka ngaye niba ari ugushima garukiriza rero babarabaye kandi wigishije aje kukwereka yuko mu bukwe bwawe agushyigikiye. Reka fofo mbanze muvugeho. Fofo yifate agende mwumva ngo ubundi se ngo buriya bukwe ngo buzataha ngo buzarangira amahoro. Buzarangira amahoro uri Imana. Ariko n'ubundi urugo rwanjye urarugera amajanja ngo ntiruzamara kabiri ni wowe warushizeho uzi uko rwatangiye. Abwira inshuti ze ngo nzajya kubatarira amakuru ari muri gupasa ntavuga hari ikintu we ntagukoreye ibirori byawe byose hari ikintu ntitangamo ama anniversaire yawe yose sinjye utanga ntuze contribution. Hari umunsi ngiye nakwitangira fofo kandi witwa ngo uri inshuti yanjye magara ya indi inshuti yanjye magara nizeye imbere y'imiryango yose famiye yanjye zose zikuze. Noneho nurangiza wowe uvuge nganga uzaza kuneka azaza kuneka ngazaza kuneka ibizapfa arimo arohereza ama message wowe screenshot zawe zose ndazifite peti ibyo wakoze byose ndabizi. Reka nshime reka mbashimira abantu pe nubwo hano hari abantu b'abana babi b'inkozi zibi ariko hari abandi bantu bagifite imitima koko abantu barutwe na Didasiyene. Didasiyene udafite epfo na ruguru. Didasiyene wahatungiye ku mitwe rwose y'ihene. Didasiyene wikoze akaza akantwera nubwo ari 5000 yabonye, ariko byibuze ubona ko nyine yanabihangayitse yanashishikaye, ukabona ko ari umuntu ibintu yabigize ibye, urumva, kandi akakuba hafi bikagaragara. Pasiteri rwose ndagushimira pe, Imana yo mu ijuru iguhe umugisha. Uri umubyeyi Madudu, Suzana, Mana yanjye mwese ndabashimira, marene wanjye Papa Sava ndabashimira ni ukuri. Ariko niba hari uwo mbanyeho ikibazo ngiye Madederi, ntago ngewe sindwara inzika, sinshobora kwicara umutima wanjye mfite ijinjimira cyangwa ntishimye. Agomba gusohoka ibirori bigakomeza, nkakomezanya n'abo turi kumwe. Niba unyanga ndakwanga, niba unkunda nanjye ndagukunda. Ntawe nzakunda anyanga. Umwanzi wanjye ni umwanzi wanjye, uwo unyanga ndamwanga cyane. MC rero mwasubirana ijambo ryanyu, ariko MC nguhe gasopa, faites attention. Utangira ubanga hagiye gukora kamera. Noneho kamera zanyu muzicane, mucane kamera, ubu noneho hagiye gukora kamera. Utangira uvuga uti reka tuguhe ikaze mukobwa mwiza Madederi w'imico myiza, w'umutima mwiza, w'umunyangeso, ufite uburere, warezwe cyane. Urumva MC untake ushaka uburyo ngira mwiza ku buryo bazajya babishyira muri Laurent bikaza bimeze neza. MC nguhaye umwanya utangire uri kuvuga ati ubwo bacanye kamera rero musubireho nongere mbahamagare. Oya, komerezaho. Nshuti bavandimwe rero murakoze cyane. Mujye hejuru wa mugani wanyu. Utangire uvuga neza, uvuga ukunda umwana mwiza, uvuga ukuntu ufite ingeso nziza, ku buryo abantu bazaza kureba mu rugo amashusho bazabona ko ibintu byari biteguye bimeze neza, uvuga ukuntu nyine ndi umukobwa warezwe. Ngo biriya byabo wirukanye muzabikate, ntimuzabishyiremo. Mwumvise nimuzabishyiremo. Umusumbi Asumani arahari, na Keko arahari, na Ruwa arahari, Ruwi. Ibyo bintu nubishyiramo nzakwereka. Utangira uvuga uti mukobwa mwiza w'imico myiza, w'ingeso nziza, nzobe idahanda, nyir'imisaya igororotse, umukunzi wawe, nyir'umutima mwiza. Utangira ubiryoshye twagiye. Kandi ushyiramo n'akandi kantu, urumva Digidi hariya yavuze ngo umwanga ndamwanga. Oya, njye nkunda n'abanzi banjye, ni umuntu Yezu Kirisitari nyine abigorore nyine. Mwitegure rero ntangire. Papa Savasi byari bikwiye. Mwitegure noneho ntangire. Mwimeze neza munije. Tangire mugerageze kwicarana. Mwegere imbere namwe muzime ibyuho. Mugende mwegere imbere noneho mwongere mwegerane tugire.